Ageze ku musozi Moriya, Isaka yafashije ise Aburahamu gutunganya ibisabwa nubwo ari we byari bigendereye. Ni umwanya w'ijambo ry'Imana kuri Radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Nshuti muvandimwe wowe uteza amatwi Radio Ijwi ry'Ibyiringiro yumvikanira ku murongo wa FM 106.4 ndetse no ku murongo w'102.2 nongeye kugusuhuza kandi nkwifurije amahoro y'Imana. Fasha umwanya kugira ngo nanone twongere dushimire Imana iduhaye amahirwe kugira ngo dukurikirane ijambo ryayo. Nkaba rero ngira ngo ufatanye nanjye gushima dushimira iyi Mana kubw'ayo mahirwe iduhaye nge nawe. Izina ryayo rihabwe icyubahiro. Uyu munsi tugiye gukomezanya mu ijambo ry'Imana rifite insanganyamatsiko ivuga ngo kwihangana. Ni ijambo ry'Imana tugiye kugezwaho n'umubwiriza butumwa bwiza Imana dutumyeho uyu munsi, akaba yitwa Niyo Mufasha Marie Louise, no ku itorero ry'Adventiste umunsi wa 7 rya Karembure, aho ni mu ntara ivuga butumwa ya Gikondo muri Firidi y'Iburasirazuba bwo hagati mu Rwanda. Tunejejwe no kubana nawe rero, kandi turasaba Imana kugira ngo imukoreshe, ndetse buri muntu wese uteze amatwi Radio Ijwi ry'Ibyiringiro asaba Imana kugira ngo aya magambo Imana yateguye avuga ibijyanye no kwihangana ntamucike. Mu kanya rero iteraniro ryacu tugiye kuritangiza indirimbo ya 350 mu bitabo byo guhimbaza Imana mu ndirimbo by'itorero ry'Adventiste umunsi wa 7 mu Rwanda. Nyuma yaho harakurikiraho gahunda y'isengesho. Nyuma yaho turakurikira indirimbo yatoranijwe tuza kugezwaho na korali Inshuti z'Ijuru yo ku itorero ry'Abadventiste umunsi wa 7 rya Muhima mu ntara y'ivugabutumwa ya Muhima. Iteraniro ryacu turibuze kurisoza n'indirimbo ya 330 ivuga ngo ntabaza Yesu iyo mbabaye. Njye wumva kuri mikro ndi Onesifore yadusoneye. Reka rero iteraniro ryacu turitangize indirimbo ya 350 ivuga ngo mugenzi komera.
Mana yacu tugushimiye amahirwe wongeye kuduha muri uyu mwanya amahirwe yo gukurikira ijambo ryawe watumye umuja wawe Louise niyo mufasha turagusabye kugira ngo ubwo agiye kutuganiriza kuri amagambo avuga ibijyanye no kwihangana uyobore umwana wawe uteza amatwi radijwi ry'ibyiringiro kugira ngo iyi ngingo tuyumvire ku murongo wifuza yuko tuyumviraho kandi turagusabye kugira ngo aya materaniro ukomeze kuyayobora aho buri muntu wese ari haba ari muri iki gihugu cy'u Rwanda mu bihugu bidukikije no mu bihugu bya kure byo hirya y'inyanja abasha gukurikira aya materaniro buri muntu wese umwuka wakomeze kubana nawe kugira ngo iri jambo ntirigwe hasi ahubwo ribumbirwe mu mitima yacu bisabye nize mu izina rya Yesu umucunguzi wacu amen Bye.
muvandimwe nteza amatwi ndagusuhuje ubuntu n'amahoro biva ku mana data no kwihangana kose bibane n'umutima wawe fasha dushimira imana iduhaye amahirwe yo kuba uyu mwanya duhumeka kandi kabigiye kudutoza imico n'imibere bikwiye kuranga abana b'imana biteguye kuva mu isi bagatahi wacu muhira ntabwo asigaye igihe kirekire kugira ngo Yesu agaruke turiho mu minsi urushinge rw'isaha y'isi rwikaraga vuba rusatira guhagarara umuvurungano mwinshi uri mu isi ibimenyetso by'ibihe biragaragara cyane ibigiye kuba biratugezaho igicucu cyabyo umwuka w'imana arakurwa mu isi buhoro buhoro kandi haba ku butaka cyangwa ku nyanja ishyano rirasimburwa n'irindi shyano hariho imiraba myinshi hariho ibishyitsi byinshi imiriri kwaka itagira kizimya imyuzure n'ubwicanyi ni byose biragoye kumenya ibigiye kuba biri imbere yacu abantu bari kwihutira gufata umwanya munsi y'ibendera ryo guhitamo kwabo kwiteka akaga kari kuturya isata burenge kandi mu gihe isi iri mu muvurungano mwinshi igihe cy'imbabazi z'Imana kigeze ku iherezo kandi ahazaza hiteka ha buri muntu wese hari gushyirwaho by'iteka ryose muri iyo si rero aho buri kintu cyose kihuta gisatira guhagarara ndashimira Imana iduhamagaye kugira ngo itwicaze itwigishe tugiye kwigana ijambo rikomeye nifuza kudakwiye kuripfobya muri uyu mwanya Imana iduhamagariye kugira ngo itwigishe ijambo ryitwa kwihangana ndagusaba uhombeka amasahuri maze dusenge Imana Imana umuremyi n'umucunguzi wacu nubikuzo n'icyubahiro no guhimbazwa bikomeze ibi byawe none n'iteka ryose uradukunda bihebuje umwana wawe wese uguteza amatwi muri uyu mwanya ndamusabiye ngo dusukire ku mwuka wawe wera maze iri jambo ugiye kutwigisha ridusige ku rugero ruhanitse rwo kwihangana mbisabye nizeye ko biduhereye ubuntu mu izina rya Yesu amena muvandimwe unteze amatwi tubayeho imibereho iruhije turiwaho buri kintu cyose kidusaba kwihangana nyamara nubwo tubayeho imibereho igoye nubwo kuri buri ntambwe turi gusabwa kwihangana niba hari igihe cyabayeho abantu batagira kwihangana ni iki gihe duhagazemo muvandimwe ndagira ngo wibuke igihe wari wagize ibyago ongera ukurura igihe wari ufite ingorane ndagira ngo wibuke cya gihe ushonje cyane ndagira ngo ukurure imibereho wigeze kugeramo ikugoye maze abantu bakagusanga bakubwira batihangane ndetse bamwe bakakoherereza ubutumwa bugufi bugukomeza bukwihanganisha niba ubyibuka neza ntago icyo gihe washoboye kwihanganishwa n'uwagubwiye ngo wihangane ntago ubutumwa bugufi wumvise bugukomeje ahubwo iyo umuntu akubwiye ngo ihangane iyo wakiriye ubutumwa bukwihanganisha bisa nkaho bigaruye ishusho y'ibyakubayeho imbere usa nk'uwongeye gukomereka ndetse ugasa n'uwongerewe umubabaro ariko ndashimira Imana yuko mu bihe bikomeye biri iruhande rwacu igihe twagize ibyago bihagaze iruhande rwacu ndetse n'igihe hatari umuntu n'umwe wo kuduhumuriza ibiri kumwe natwe ndagira ngo muri uyu mwanya usabane n'ijuru kugera ku rwego utabasha gusobwa ijwi ry'Imana rikwihanganisha mu bihe by'amakuba ibingibi tukwiye kubyiga neza abantu bakwiye kumva Imana ivugana n'imitima yabo abantu bakwiye gusobanukirwa ijwi ry'Imana kubera yuko birashoboka ko wazagera mu gihe utazabona umuntu n'umwe ukubwira ngo komera aho uzagera mu kaga n'ingorane ntubone inshuti ya bugufi kwihanganisha ntubone umuvandimwe ugukomeza no muri ibyo bihe biteye ubwoba kandi bishishana Yesu azaba ari iruhande rwawe ngo agukomeze uyu mwanya rero ni igihe cyiza cyo kwiga kumva ijwi rya Yesu kandi turi kwiga icyigisho kivuga kwihangana tuti impamvu ibintu ukwiye kubyumva neza ndagira ngo dusubize amaso inyuma turebe ibyigeze kuba mu Egiputa ndagira ngo wibuke marayika w'Imana igihe yanyuraga mu Egiputa maze urugo rutasize amaraso ku ngomanizo z'umuryango buri muryango wapfushije imfura y'umuntu cyangwa imfura y'itungo mu Egiputa rero hafi ya buri rugo bari bapfushije ntabwo umuntu yari gusiga intumbi ye mu rugo iyo umuntu cyangwa iy'itungo ngo ajye guhambira umuturanyi we ahubwo icyo gihe byasabaga ko buri muntu yirwariza hamwe n'intumbi ye ibyabayeho bishobora kongera kubaho rero
Niba hirya yawe afite ingorane ze yihariye. Niba buri muntu ukwizera kwe kwashyizwe ku gipimo ngo gusuzumwe. Ntabwo uzategereza umuntu wo hirya uza kukwihanganisha ngo agukomeze. Niyo mpamvu nakurarikiye kwitoza kumva ijwi ry'Imana. Kuko no mu gihe tudafite umuntu urumwe wo kuduhumuriza, Yesu ari iruhande rwacu, uwaciyemo mu buzima nk'ubwo natwe tunyuramo, uwababaje uburyo bwose nkatwe kandi akihangana, ari iruhande rwawe niyo hatari umuntu uguhumuriza, kugira ngo akwigishe kwihangana. Nshimi Imana yatugeneye iri jambo muri uyu munsi kugira ngo twige kwihangana. Kandi Imana ibinyujije mu ijambo ryayo iri budusobanurire rwose ko bishoboka kwihangana mu makuba no mu ngorane. Imana iri butwereke ingero z'abantu bagiye bashobora kwihangana, ndetse iri jambo riratumurikira ritwereke yuko ari ngombwa yuko twiga kwihangana. Ndetse ndatekereza ko nukurikirana iki cyigisho kiri busoze wamenye urugero ruhanitse kwihangana kwacu kukwiye gushyikaho, kuko duhagaze mu minsi iteye ubwoba. Ushobora kuba wibaza ukuntu umuntu ajya agera mu ngorane rwose kwihangana kugacogora. Ndagira ngo tujyane muri Bibiliya maze turebe isomo rikomeye riboneka mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma. Turi burebe mu gice cyawo cya gatanu, turasoma amagambo ari ku murongo wa gatatu ndetse no ku murongo wa kane. Iyi Bibiliya iratwereka yuko bishoboka ko umuntu ashobora kwihangana mu ngorane, ndetse no muri bya bihe ushobora kugeramo ukabona biteye ubwoba. Iyo usomye mu Baroma mu gice cyawo cya gatanu ku murongo wa gatatu n'uwa kane, Pawulo yari yatangiye iki gice avuga amahirwe azanwa no gutsindishirizwa no kwizera, maze ageze ku murongo wa gatatu aravuga ngo ntabwo ari ibyo byonyine, ahubwo twishimira no mu makuba yacu, kuko tuzi yuko amakuba atera kwihangana, kandi kwihangana kugatera kunesha ibitugerageza, uko kunesha kugatera ibyiringiro. Mbega ukuntu kwihangana birimo inyungu nyinshi. Iyo twihanganye mu makuba, tukihanganira mu bibazo, tukihangana mu ngorane, tukihangana igihe dushonje, uko kwihangana kuratuzamura ndetse kukadutera kunesha, kunesha kukadutera ibyiringiro. Tuba mu isi twizeye kandi twiringiye ko Imana yacu iri kumwe natwe kandi babarana natwe. Ndakurarikira kwihangana mu makuba, muvandimwe. Nibyo isi iri kugenda igera mu bihe bitandukanye kandi biteye ubwoba, nyamara muri ayo makuba, mu burwayi, mu nzara, mu buryo bwose ugeragezwa, muvandimwe, ndagira ngo nkurarikire kwiga kwihangana, maze wige kwihangana kandi bizagufasha. Ndagira ngo tujyane mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto, maze turebe amagambo aboneka mu gice cyawo cya gatandatu ku murongo wa kane. Gice cya gatandatu ku murongo wa kane haranditse ngo, ahubwo ku kintu cyose twiha agaciro nk'abakozi b'Imana bagabura ibyayo, twihangana cyane mu makuba, mu mibabaro no mu byago. Muvandimwe, ndatekereza ko ushobora kuba uri umukozi w'Imana mu buryo butandukanye, ahari uri umugabura, ahari ufite izindi nshingano zo kuyobora abantu kuri Kristo, ahari uri umwizera, ariko kuri buri rwego uriho, ndagira ngo nkurarikire yuko ukwiye kwitonda cyane nk'umuntu w'Imana, kandi ukagaragaza kwihangana mu makuba, ukwiye kugaragaza kwihangana mu mibabaro, ukwiye kugaragaza kwihangana mu byago, kandi ndakubwira ko atari imbaraga zawe bwite, ahubwo Yesu twizeye tukamwiringira niwe ubana natwe mu mibabaro, niwe ubana natwe mu makuba, niwe ubana natwe twagize ibyago. Hahandi ijwi ry'umuntu ritageza kwihangana ngo twihangane, arahari kugira ngo twihanganishe. Imana ikwigishe kwihangana, muvandimwe unteze amatwi. Ndetse iyo wigiye hirya gatoya mu gice cya cumi na kimwe muri uru rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto, iyo usomye mu gice cya cumi na kimwe ku murongo wa makumyabiri haranditse ngo, murihangana iyo babahinduye imbata, iyo babamize, iyo babafashe, iyo bishyize hejuru bakabakubita inshyi. Pawulo yabajije Abakorinto ati, mbese mujya mwihangana n'igihe baba babagize imbata? Mujya mwihangana igihe rwose babafata nk'abatagaragara babamize? Mbese mujya mwihangana n'iyo bakubise inshyi? Nzi neza ko kubanteza amatwi no kwihanganira ijambo ribi byarabagoye, no kwihanganira gupfobywa byarabagoye, kwihanganira gusuzugurwa byarabananiye. Nyamara Pawulo yabwiye abantu atumva, nimwihangane n'iyo babakubita inshyi, ihangane n'iyo
gucira mu maso kuri buri ntambwe igakwihangana kandi hahirwa uwihanganiye umugerageza ndakumenyesha ko nyuma tuzahabwa ikamba ry'ubugingo biturutse kuba twarihanganye Imana ikwihanganishe muvandimwe ndagira ngo tubaze Yakobo icyo yabivuzeho maze turebe mu rwandiko rwa Yakobo mu gice cya mbere ku murongo wa gatatu turasoma umurongo wa kane tuze gusoma n'umurongo wa cumi na kabiri Iyo usomye muri Yakobo mu gice cyawo cya mbere umurongo wa gatatu kugeza ku wa kane ndetse tukigira hirya tugasoma ku murongo wa cumi na kabiri hatubwira ngo iki Nimumenye yuko kugeragezwa ko kwizera kwanyu gutera kwihangana ariko mureke kwihangana gusoza umurimo wako mubone gutungana rwose mushitse mutaburaho na gato Ndashimira uru rwandiko rwiza twandikiwe na Yakobo aho Yakobo yatubwiye atumva nimureke kwihangana gusoza umurimo wako muri mwebwe kuko Yakobo yatubwiye ko nitugira kwihangana tuzaba dushyitse tutabuzeho na gatoya kandi ku murongo wa cumi na kabiri Yakobo aratubwira ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezeranyije abayikunda Imana yanjye nihabwa icyubahiro umuntu utihangana sinzi ingororano azabona ariko uwihangana agakomeza kwihangana akihanganira ibimugerageza hanyuma kwihangana kwe ni kumara kwemerwa n'Imana Imana igasuzuma kwihangana kwawe ikabona warihanganye ndagira ngo nkumenyeshe ko hari ibyasezeranijwe kandi tuzabihabwa nitwihangana muvandi mundeza amatwi Imana ikwigishe kwihangana hari ingero z'abantu bagiye bihangana kandi bakabishobora niba barabishoboye natwe byakunda nubwo abantu benshi bagiye bananirwa kwihangana ndetse umuntu ugasanga ntashobora kwihanganira n'akantu gatoya ariko hari abantu b'intwari mu kwihangana nimubaza Bibiliya izababwira umugabo witwa Aburahamu Aburahamu yari ihanganye cyane bikomeye yamaze imyaka myinshi atarabona umwana yihanganiye icyo kigeragezo igihe yari amaze kumubona Imana yamusabye kumutanga nyamara igihe Imana yamutegekaga gutamba Isaka Aburahamu yakomeje kwihangana yemera kubikora Imana yajyaga imusanga mu ihema ikamubwira iti haguruka ugende genda ujya ahantu nzakwereka Aburahamu agakomeza kwihangana ndashimira Imana yuko iyo dusomye mu Baheburayo mu gice cya gatatu ku murongo wa cumi na gatanu dusangira ijambo ritubwira ngo Aburahamu amaze kwihangana yahawe ibyasezeranijwe nawe niwihangana Imana izaguha ibyo yagusezeraniye kandi biri mu ikamba ry'ubugingo ritangirika kandi Imana ntibeshye isohoza amasezerano izina ryayo nirihimbazwe ahari ushobora kuba uri umuyobozi uyoboye itsinda ritoya cyangwa rinini nyamara abantu barakunanije kwihangana biranga uzatsindishwa n'umugabo witwa Mose yayoboye ubwoko bwa Isirayeli bukura mu Egiputa nubwo yaguye ku nkombe z'igihugu cy'i Kanani ariko muri urwo rugendo rukomeye kandi ruteye ubwoba Mose yaranzwe no kwihangana inzara yabica akabihanganisha basonza akabakomeza akabihanganisha baribwa n'inzoka agakomeza kwihangana ndetse nshimira Imana ko yitegereje kwihangana kwa Mose igihe yagwaga mu butayu igituro cye nticyabonetse kuko Imana yamwimuye yasuzumye kwihangana kwibona kuri ku rugero rukwiriye kandi nshimira Imana ko iyo tugize kwihangana ntabwo byirengagizwa birandikwa kugira ngo abihanganye bazabihemberwe Imana yacu nihabwa icyubahiro hariho abantu bagize uburwayi bubakura ku Mana bananirwa kwihangana ndagira ngo mbibutse ko ijuru twifuza kubamo rizaba rihagazemo umugabo witwa Yobu warwaye ibishute biteye ubwoba umubiri we ukajyanwa mu kigeragezo ariko umutima w'unamba ku kwihangana n'igihe umugore yamubwiraga ati hakana Imana wipfire Yobu yakomeje kwihanganira uburwayi igihe ibyago byateraga mu rugo rwe agapfusha abana be bose bagapfira rimwe Yobu ntiyaretse kwihangana yakomeje kwihangana igihe amatungo yose yapfaga akarangira Yobu yakomeje kwihangana nawe birashoboka ko wakwihangana kandi nakubwiye ko iruhande rwacu hari ubufasha amaso yacu ntabasha kubibona amatwi yacu arazibye ntabasha kubyumva ariko iruhande rwacu hari Yesu waciye mu mibabaro kandi iri jambo rirambwira ngo ababarana natwe abari iruhande rwacu ngo atwihanganishe wicike intege rero wimukoze isoni ahubwo ubwo wamwizeye nk'umwami n'umucunguzi wawe bwite ongera wumve ijwi rye rikubwira ngo ihangane nshuti muvandimwe iyi nda ntikagucumuze hari abantu babaye intwari barihangana inda ntiyabacumuza
muzasoma iby'umugabo witwa Danieli igihe yari i Babuloni yari afite uburenganzira bwo kurya ifunguro ryose bateguriye umwami ariko kuko yari azi yuko agomba kurya akanywa hesha Imana icyubahiro muribuka uburyo yiririye ibishyimbo n'amazi ntabwo byamubujije kubyibuha inzara ntizagucumuze rero naho yakurya bikagusaba ko washiramo umwuka uzaba ugitegetswe gukomeza kwihangana Twavuga byinshi ku bantu bihanganye. Muzasoma iby'intumwa za Yesu. Zaranzwe n'imibereho yo kwihangana. Zararenganijwe zirihangana. Bamwe muri bo barishwe barihangana. Barasuzugurwaga bagafatwa nk'abadafite agaciro. Ariko kuko bigiye ku birenge by'uwihanganye Yesu, nabo bakomeje kwihangana. Kandi natwe turi intumwa mu cyimbo cya Kristo. Muvandimwe uneza amatwi. Iga kwihangana Imana ikwihanganishe. Nivuze induru nkaho umucunguzi wacu atariho dufite imana idapfa dufite imana itabura kugira muri bya bindi biteye ubwoba ibyo byose biri kumwe natwe kandi Yesu yatweretse ko abizi igihe tubwiriraga muri Yohana mu gice cyaho cya 16 umurongo wa 33 ati bimbe babwiye kugira ngo mugire amahoro muri je mwisi mugira umubabaro ariko ni muhumure nanesheje isi nshuti yanjye rero ubwo imana ibizi hangane Kandi usomye mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye abikorinto mu gice cyaho cya 4 ku murongo wa 12 hari amagambo anezeza intumwa zari zibayeho ubuzima bugoye zarasuzugurwaga zarapfobywaga nyamara muri iyo mibereho intumwa zaranzwe no kwihangana nshuti muvandimwe nawe igakwihangana rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye abikorinto mu gice cyaho cya 4 ku murongo wa 12 Hejuru yari yatubwiye umutwe w'amagambo uvuga icyubahiro cy'abakorinto n'agaciro gake ya kintumwa. Maze Pawulo abanditse yarandika ngo umurongo wa 12 dukoresha amaboko yacu imirimo y'imiruho. Iyo badututse tubasabira umugisha. Iyo turenganijwe turihangana. Pawulo yatweretse uburyo intumwa zabayeho. Iyo babaga bari mu mirimo iciriritse imirimo y'imiruho imirimo y'amaboko bacishijwe bugufi cyane abantu barabasuzuguraga bakabatuka ariko igihe babatukaga babasabiye umugisha ntabwo nzi uko witwara iyo bagututse ntabwo nzi uko witwara iyo bagusuzuguye gusa icyo nzi neza nuko Imana yacu ishaka ko tubaho turi abantu bihangana Pawulo yatubwiye atumva niyo badupfobeje twebwe turihangana Kandi nshimira Imana yuko ntabapfira gushira. Nubwo abantu benshi imibereho yabo itagira kwihangana. Nubwo abantu benshi ari abanyantege nke kuri iri jambo ryitwa kwihangana. Bibiliya itwereka abantu bagiye bihangana. Muze gusoma inzandiko Pawulo yandikiye Abatesalonike. Abatesalonike bari abantu bihangana. Maze Pawulo abandikiye mu rwandiko rwa mbere. Pawulo yandikiye Abatesalonike. Dusome amagambo ari mu gice cyaho cya mbere ku murongo wa 3. Rwandiko Pawulo yandikiye Abatesalonike mu gice cyaho cya mbere ku murongo wa 3 havuga ngo iki haranditse ngo kwibuka iteka imirimo yanyu no kwizera n'umuhati w'urukundo mugira no kwihangana kubyo kwiringira umwami wacu Yesu Kristo imbere y'Imana yacu ariyo data wa twese Pawulo yagaragaje uburyo azirikana kwihangana kwa Abatesalonike ati duhora tuzirikana kwihangana kwanyu tuzirikana umuhati wanyu tuzirikana kwizera kwanyu kandi ibyo byose biri muri Yesu Kristo umwami wabo niwe mwami wacu natwe Imana idushoboze kwihangana ndetse nimwigira hirya mu gice cya mbere mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abatesalonike mu gice cya mbere n'ubundi ku murongo wa 4 Pawulo yaravuze ati icyo nicyo gituma ubwacu tubirata mu matorero y'Imana turata kwihangana kwanyu no kwizera mu byo murenganywamo byose n'amakuba mushinyiriza Pawulo aravuga tumva bantu b'Itesalonike iyo ngiye mu yandi matorero ndabarata njya ndata uburyo muri abantu bizera njya ndata uburyo muri abantu bihangana njya mbwira abantu uburyo mwihangana mu makuba mukihangana mu bigeragezo mu bintu byose mugashinyiriza ngiye imibereho ukwiye kuranga abana b'Imana bari mu isi dukwiye kubaho turi abantu bagira kwihangana umuntu nagusitara wihangane Umuntu naguhemukira uzihangane muvandimwe iga kwihangana iga gushinyiriza niyo mibereho y'abantu b'Imana kandi murabibona namwe buri kanya turi gusabwa rwose kwihangana
ushobora kwibaza uyu mwanya. Impamvu ni ngombwa yuko twiga kwihangana. Ndababwira impamvu ebyiri zikomeye zigaragaza yuko ari ngombwa ko twihangana. Impamvu ya mbere ni iyi ngiyi. Nuko abantu bose bifuza kurangiza urugendo rwabo rwo kwezwa bigaragara rwose ko bagomba kuba bagira kwihangana. Abantu bifuza gusoza urugendo twatangiye bitegetswe kuba bafite kwihangana. Kuko ni musoma mu Bagalatiya mu gice cya 5 ku murongo wa 22. Aho muzasanga imbuto z'umwuka, muzasanga mu mbuto z'umwuka harimo iri jambo ryitwa kwihangana. Ntabwo wavuga ko wabyawe bwa kabiri kandi utagira kwihangana. Ntabwo wahamya ko umwuka w'Yezuye Yesu ari muri wowe igihe waba utagira kwihangana. Kuko mu mbuto z'umwuka baratubwiye ngo ni ibyishimo n'amahoro no kwihangana. Izindi mbuto ziri inyuma nazo muze kuzisoma zose muzitondere n'ibiranga abana b'Imana bari mu isi. Ariko mu mbuto z'umwuka wera harimo urukundo n'amahoro no kwihangana. Iyi ni impamvu ikomeye kandi ya mbere igaragaza yuko dukwiye kuba turi abantu bihangana. Nimuza kubaza umuntu witwa Petero mu rwandiko rwa kabiri yanditse mu gice cya mbere ku murongo wa 5 n'uwa 6, muraza gusanga atubwira ingeso za Gikristo. Kandi ingeso z'abakristo harimo no kwihangana. Kuko nimuza gusoma iryo somo riri mu rwandiko rwa kabiri rwa Petero mu gice cya mbere ku murongo wa 5 kugera ku wa 6, muraza gusanga mu ngeso za Gikristo batubwira ngo kwizera nimukongereho ingeso nziza, ingeso nziza muzongereho kumenya, kumenya mukongereho kwirinda, kwirinda mukongereho kwihangana. Abantu b'Imana bagomba kuba ari abantu bihangana. Muntu utihangana sinzi ubwami bw'Imana uzaba mu bwari bwo. Impamvu ya mbere rero dukwiye kwiga kwihangana uyu mwanya nuko kwihangana ari imwe mu mico n'imibereho bigomba kuranga abana b'Imana bari mu isi. Impamvu ya kabiri kandi ikomeye muvandimwe, dukwiye kwiga kwihangana kandi bikaremerwa muri twebwe. Nuko uru rugendo turimo imbere yacu hari akaga gateye ubwoba kandi gashishana, kandi nta muntu uzatera intambwe ngo aharenge igihe azaba atagira kwihangana. Muribuka ko urugendo rwacu rusa neza n'urugendo rw'Abisirayeli bakoze bava mu Egiputa bajya Kanani. Kandi abo bene bacu dufatiraho urugero, igihe bavaga mu Egiputa bajya Kanani bagombaga kwambuka ahantu habiri. Bagombaga kwambuka inyanja itukura bakagera mu butayu, kandi ubutayu ntabwo bwari Kanani, ahubwo bagombaga gukomeza urugendo bakarenga ubutayu. Ndetse igihe bari bagiye gusoza urugendo rwo mu butayu ngo bambuke bagere Kanani, imbere yabo hari hari uruzi rwa Yorodani, urwo narwo basabwaga kurwambuka kugira ngo bagere mu gihugu Imana yabasezeraniye cy'i Kanani. Urugendo rwabo rusa n'urwacu cyane rero. Natwe dufite urugendo rurerure tugenda kandi tuzasoreza muri Kanani yo mu ijuru. Ubutayu bumeze nabi, uko babugeragerejwemo natwe niko byatubereye. Ariko ndagira ngo nkubwire yuko muri uyu mwanya usabwe kwiga kwihangana, ukihangana mu byoroheje n'ibikomeye. Kubera ko imbere yacu hari uruzi rusuma rwa Yorodani, kandi urwo ruzi tuzarukandagizamo ibirenge rugisuma. Nimusoma neza muzabona igihe bageraga ku nyanja itukura rwose nta muntu amazi arakora ku kirenge. Mose yarambitse inkoni hejuru maze bambuka inyanja itukura nk'abambuka ku butaka. Ariko igihe bakomezaga urugendo Yorodani yakomeje gusuma. Bavuze ko muri icyo gihe amazi yari ari kurenga hirya no ku nkombe, ariko muraza kubona abatambyi binjiramo bikoreye isanduku y'Uwiteka, bakandagije ibirenge mu mazi agisuma. Igihe ibirenge byabo byari bihagaze muri Yorodani, nibwo gusa Imana yakamije Yorodani barambuka. Ntabwo Imana yigeze ikamya Yorodani batarakandagiramo. Imbere yacu rero hari akaga gateye ubwoba. Hari Yorodani tugomba kwambuka mbere y'uko tugera mu gihugu cy'isezerano. Kandi Yorodani ntabwo izahagarara ngo ireke gusuma. Ntabwo amazi azareka guhorera, bizakomeza guhorera. Kandi njye namwe tuzasabwa gukandagizamo ibirenge. Ubwo tuzakandagiza ibirenge muri ayo mazi asuma ya Yorodani rero, birakwiye yuko mbere yuko dukandagiramo tuba turi abantu bazi kwihangana. Tugomba kwiga kwihangana mbere yuko tugera kuri Yorodani. Ushobora kuba muri uyu mwanya wibaza Yorodani turi imbere yariyo. Ndagira ngo nkubwire ko iri jambo Bibiliya ryaduhishuriye akarengane k'ubwoko bw'Imana. Abantu bazarenganirizwa ukuri bamenye kandi bizeye, uzaba ari umubabaro uteye ubwoba. Nimusoma muri Daniyeli mu gice cyaho cya 12, batubwira iby'umubabaro utigeze kubaho guheraho isi yabereyeho. Ibyo
ibyo bintu bituri imbere rero muri ako karengane gateye ubwoba kandi gashishana nta muntu uzakongorera ngo akubwire ngo ihangane nyamara icyo gihe uzaba uri gusabwa gukomeza kwihangana kwemera kuzira ukuri wamenye kugira ngo wambukiye Yorodani maze ugere mu gihugu cy'i Kanani gusa nshimira Imana yuko igihe abana b'Imana karebu na Yosuwa nabo bari kumwe bemeraga gukandagira muri Yorodani bakemera rwose kuyikandagiramo Imana yazanye ubufasha maze itandukanya y'amazi barambuka bagera hakurya izina ry'Imana yacu nirihimbazwe bivuga ibyo kwambuka Yorodani nibuka indirimbo ya 47 aho umuririmbyi wayo yavuze atumva mpagaze ku nkengero ya Yorodani n'ubu yamaso ndeba hakurya mbona igihugu cyiza cy'i Kanani ahantu ibyiza biri Imana yacu nihimbazwe maze yari imbaga iyo ndirimbo yaravuze mu gice giheruka ati mva Yorodani ndumva isumira hose ariko ntinyutse kuyambuka Imana igushoboze nawe gukomera no kwihangana suti yanjye nubwo Yorodani turi imbere iteye ubwoba nubwo isuma cyane natwe dutinyuke kuyambuka Imana ibidushoboza ishobora byose ndagira ngo mbabwire yuko mbere yuko tugera kuri Yorodani mbere yuko twinjira mu karengane gateye ubwoba kareba ubwoko bw'Imana mbere yuko umubare utigeze kubaho usukwa mu isi tugomba kwiga kwihangana kuko abagomba kwambuka Yorodani bose bagomba kuba barigishijwe kwihangana kubera yuko abagenzi bose banyuze muri iyi nzira bakayisoreza kuri Yorodani nabo bari abantu bihangana tugomba kwiga kwihangana niba dushaka kuraganwa nabo ibyasezeranijwe ndagira ngo nkumenyeshe ko dusoje urugendo tuzaba turi mu gitaramo twivuga imyato kandi abagabo b'intwara abagore b'intwara abasore b'intwara abakobwa b'intwara abana b'intwari bazaseruka batubwire ukuntu bihanganye mbese wowe wavuga iki niba utagira ikintu na kimwe wihanganira ndagira ngo wibaze Yohana atambutse akatubwira uburyo yihanganiye mu ngunguru y'amavuta akatubwira uburyo yihanganye bamucira Patimo akatubwira kwihangana kose ko mu rugendo rwe mbese wowe wavuga iki niba utagira icyo wihanganira ndagira ngo wibaze Stefano atambutse aserutse atubwira ukuntu yihanganye bamutera amabuye bamubwira kwihakana umwami we akavuga ati sinshobora kumwihakana bamuteye amabuye kugeza ashize mu mwuka yakomeje kwihanganira iyo mibabaro kandi ntabwo yigeze acogora ndakubwira yuko nawe usabwe kwiga kwihangana zirikana ko mu gitaramo cy'abera hazaza umugabo witwa Petero akatubwira uburyo bamubambye yaravuze ataho kugira ngo nihakane umwami wanjye imibereho yanjye yivanze n'iye atemberera mu maraso ntabwo natandukana nawe maze yemera ko bamubamba cyakoze mu kwihangana kwinshi ati nimumbambe ncuritse nimumbambe nk'umwami wanjye bari abantu buzuye kwihangana muvandimwe ahari wigeze wumva iby'umuririmbyi w'indirimbo y'165 witwa Jeremy Ngarisi wihanganye igihe bamutwikaga ari ku ntebe icaniriye ari mwashya ntabwo yahiye iminota 5 ngo maze aze gucogora avuga tumva ndamwihakanye nimuretera aho kuntwika ahubwo uwo muntu yakomeje kwihangana abantu b'Imana barangwa no kwihangana Jeremy Ngarisi yarihanganye kugeza umwuka uheze kuko amaso yabo abarenze ibiri kuri uwo mwanya arunguruka igihugu cy'i Kanani aho ibyiza byacu biri akavuga ati Yorodani iri gusumira hose imibabaro ni myinshi ariko ntinyutse kwambuka Imana yacu nihabwe icyubahiro ahari mwigeze mwumva iby'abagabo Huse na Yoramu barabafashe barabatwika ariko bakomeza kwihangana muribuka ko babatwitse bakarangira ivu ryaho rikajugunywa mu nyanja ya Mediterane gusa nshimira Imana ko igihe Yesu azahamagara amazina y'abera iri vu ryabo rizashakana amagufa yabo azaterana Imana izabaha umubiri mushya tuzongera kubabona ari bazima nabo badutekerereza uko bihanganye Imana yacu nawe ikwigishe kwihangana mwumvise iby'abagaburiwe inyamaswa mwumvise iby'abantu batwitswe mwumvise iby'abantu bashinyaguriwe mu buryo buteye ubwoba iyo Yorodani iri imbere y'abantu bose bahisemo Yesu nk'umwami n'umucunguzi wabo kandi kugira ngo ubashe kwambuka Yorodani turi imbere nuko uba uri umuntu wihangana niyo mpamvu muri uyu mwanya Imana yakwicaje kugira ngo ikwigishe kwihangana nkunda indirimbo nimero 350 mu gitabo cy'indirimbo zo guhimbaza Imana ifite ibice bine binezeza ariko 20 igenda isoza buri gice ni 40 iturarikira kugira kwihangana indirimbo nimero 350 iravuga ngo mugenzi komera ndagira ngo gusomere 20 isoza buri gice muvandimwe
Mwihangane twe kumuhemukaho kandi we ntabwo yaduhemukiye. Yatweretse urukundo ruhebuje nirwo rwatumye dupfira. Ihangane ntabwo tuzagumaha mu buhanya no mu miruho. Harubwo uyu mwijima uzatamuruka maze igitondo gitangaze. Ihangane ugeze igihe umukiza azakubwirira aya magambo ngo mugaragu mwiza ukiranuka injira mu munezero. Ihangane mwene data ni koko isezerano rye n'impamo tuzibanirayo n'abakijijwe tuzabana na Yesu umukiza wacu. Muvandimwe igakwihangana mu bintu bitoya, igakwihangana mu bintu bikomeye, igakwihangana igihe cyose uri mu bigeragezo, igakwihangana igihe kwizera kwawe kwashyizwe ku gipimo. Ihangane niyo byagusaba gupfa. Ndagira ngo nkwibutsa ko Imana itigeze iguhemukira. Wihemukaho nawe rero ihangane. Yatweretse urukundo rwayo ruhebuje rutwerekera muri Yesu wadupfiriye. Niba twaramwizeye nk'umwami n'umucunguzi wacu bwite rero, kuko yagize kwihangana n'igihe bamubambaga ntabwo yigeze acika intege. Uwari iruhande rwawe ngo akwigishe kwihangana, reka tumuhanga amaso. Ntabwo tuzakomeza kubabazwa, ntabwo tuzakomeza kugeragezwa, ntabwo tuzakomeza kwicwa n'inzara, ntabwo tuzakomeza guhura n'ibyorezo bitandukanye. Niyo mpamvu ngira ngo nkubwire ngo ihangane. Uyu mwijima mu gihe gitoya uzatamuruka, kandi igihe gitoya igitondo kigiye gutangaza. Ihangane, komera. Ihangane ugeze igihe umukiza mu gihe cya vuba ahangaha agiye kutubwirira amagambo ngo mugaragu mwiza ukiranuka injira mu munezero. Kuko wihanganye uzarabwa ibyasezeranijwe. Ntabwo Imana yacu ibeshya isezerano ryayo n'impamo. Tugiye kwibanira n'abacunguwe, tugiye kubana na Yesu umukiza wacu. Muvandimwe unteze amatwi igakwihangana. Ndagira ngo nkwibutse ko abantu bose bagize kwihangana Imana irabizi kandi yarabyanditse. Imana izi kwihangana kw'abera. Nawe irakuza uburyo uri umunyantege nke utajya wihangana, irakuza uburyo ucika intege. Ndagira ngo nkwibutse ko muvandimwe, kwihangana umwaka ntacyo bimaze, kwihangana imyaka icumi ntacyo bimaze. Igihe utakomeje kwihangana ngo wongere wihangane, ukomeze wihangane niyo byagusaba gushira mu mwuka. Imana izi kwihangana kw'abera. Ndagira ngo tubisome mu byahishuye mu gice cyawo cya kabiri. Turi busome umurongo waho wa kabiri, umurongo wa gatatu ndetse n'umurongo wa cumi n'icyenda. Iyo tugize kwihangana mu gihe gikomeye, marayika w'Imana uduhora iruhande arabyandika, kandi abyandikira kugira ngo ba nyirabyo bazabihemberwe. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Murambure Bibiliya maze dusome mu byahishuwe mu gice cyawo cya kabiri, umurongo wa kabiri, umurongo wa gatatu, umurongo wa cumi n'icyenda. Iri somo tugiye kurisomera kugira ngo umenye yuko kwihangana kwacu Imana ibizi. Niba utihangana nawe Imana irabizi. Byahishuwe igice cya kabiri umurongo wa kabiri. Nzi imirimo yawe n'umuhati wawe no kwihangana kwawe. Ntabwo ari amagambo yanjye bwite, ahubwo ni amagambo y'Imana. Imana izi imibabaro yawe, Imana izi uburyo ugeragezwa, Imana izi kwihangana kwawe. Byaranditswe, biri imbere y'izina ryawe kandi uzabihemberwa. Twasomye isomo rikomeye ryatubwiye ngo Aburahamu amaze kwihangana, Imana yamuhaye ibyasezeranijwe. Natwe rero buri wese mu izina rye, Imana izi kwihangana kwacu kandi izaduha ibyasezeraniye abihangana. Imana igushoboze kwihangana. Murongo wa gatatu uvuga ngo iki? Uzi kwihangana kandi warenganirijwe izina ryanjye ntiwacogora. Nezezwa no kuba wakumva Imana ikubwira aya magambo. Ikakubwira utumva nakuzi kwihangana. Nyine nakuzi kwihangana. Warenganirijwe izina ryanjye ntiwacogora. Muri ya mibabaro, muri ka karengane gateye ubwoba kari imbere y'ubwoko bw'Imana, Imana izaba iri iruhande rwawe ngo igukomeze igushoboze kwihangana. Kandi yageze aho yareba uburyo abana bayo bagize kwizera bakandagiye muri Yorodani ikabacira inzira bakambuka. Natwe yiteguye gutegura urutare rwiza tukarutambukaho. Yiteguye kudufata akaboko muri Yorodani ihorere iri imbere yacu. Kandi zandika imbere y'izina ryawe ngo nzi kwihangana kwawe, nzi uburyo warenganirijwe izina ryanjye kandi ntucogore. Muvandimwe, Imana igushoboze kugira kwihangana. Murongo wa cumi n'icyenda w'iki gice cya kabiri cy'ibyahishuwe utubwira ngo iki? Haranditse ngo nzi imirimo yawe n'urukundo rwawe no kwizera kwawe no kugabura kwawe no kwihangana kwawe n'uburyo imirimo yawe ya nyuma iruta iya mbere kuba myinshi. Byose byaranditswe nshuti yanjye. Nta murimo mwiza abana b'Imana bakora utaranditswe imbere y'amazina yabo mu gitabo cy'Imana. Imana izi kwizera kwawe, izi kwihangana kwawe, izi uburyo ubayeho,
kandi ziko imirimo yawe ya nyuma iruti ya mbere kuba myinshi. Ndashimira Imana yuko abana b'Imana batagiraga kwihangana, bahoraga bacika intege buri mwanya, bari bagiye kurambirwa kubwo kugeragezwa kwinshi, bagiye gukomera bakayishingikirizaho, bagasaba Yesu washoboye kwihangana akabihanganisha. Nabo bazabwirwa aya magambo ngo nzi imirimo yawe, nzi kwihangana kwawe, kandi Imana izi uburyo ujya urenganyirizwa izina ryayo ntucogore. Yesu azatambuka imbere ya Data wa twese, azadutangira ubuhamya kuko ibyacu biri imbere ye. Azavuga ati nyira nakibuna kagize kwihangana, natambuka arabwe ibyasezeranijwe, nakaho ku musozi uyu n'uyu yagize kwihangana. Nezezwe no kuzumva izina ryawe rihamagarwa biturutse kuko bagize kwihangana. Imana ikwigishe kwihangana muvandi munteza amatwi. Ushobora kuba rero uyu mwanya uri kwibaza uti subu ngomba kwihangana kugeza ryari. Amasomo abiri tugiye gusoma aradusobanurira aho urugero rwacu rwo kwihangana rugomba kugarukira. Ahari ufite ikigeragezo umaranye imyaka 10 cyangwa 20 ariko wari umaze gucika intege, wari ugezeho rwose kwihangana bigiye kukunanira, none iri jambo rije rikubwira ngo ihangane. Uri kwibaza uti se ngomba kwihangana kugeza ryari? Ndagira ngo ubumbure Bibiliya maze ubone igisubizo kiboneka mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo. Butumwa bwiza bwanditswe na Matayo mu gice cyawo cya 24 ku murongo wa 13 hatubwira ngo iki? Mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo mu gice cya 24 ku murongo wa 13 haranditse ngo uwihangana akageza imperuka ni uzakizwa. Haleluya! Nshimiye Imana ko yatweretse byose ntacyo yaduhishe. Yaravuze ngo wihangana umwaka umwe ni byiza, imyaka 10 ni byiza, ariko uje wihangana ugeze ku meruka nibwo uzakizwa. Iyo unaniriwe mu nzira ibyawe bya mbere bipfa ubusa, gutangira ni byiza ariko ibyiza cyane ni ugusoza. Nshuti yanjye ihangane, ukomeze wihangane, wongere wihangane, kuko wihangana akageza imperuka ni uzakizwa. Ndetse irindi somo rya kabiri ritwerekaho kwihangana kwacu kugomba kugarukira. Ndagira ngo turisome mu byahishuwe mu gice cyawo cya kabiri ku murongo wa 10. Mbese kwihangana kwacu kugomba kugeza ryari? Ibyahishuwe mu gice cyaho cya kabiri ku murongo wa 10 haratubwira ngo ujye ukiranuka kugeze kugupfa, nanjye nzaguha ikamba ry'ubugingo. Aya ni amagambo yavuzwe n'Imana, ntabwo yavuzwe n'umuntu. Imana niyo yavuze ngo nukiranuka uzakomeza ukiranuke, maze ugende ukiranuka ugeze kugupfa kugira ngo Imana izaguhe ikamba ry'ubugingo. Nshuti yanjye muvandimwe, iyo twihanganye mu mibabaro, iyo twihanganye mu bigeragezo, iyo twihanganye igihe turenganywa, ntabwo bipfa ubusa ngo byibagirane, ahubwo Imana irabifite imbere yayo kandi izaduhemba ikamba ry'ubugingo. Aho kugarukira ni ahangaha rero, uzakiranuke wihangane ugeze kugupfa, kandi wihangane ugeze kumeruka kugira ngo Imana izaguhe ibyiza yagusezeranije, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Harundi rugero n'ahandi tugomba kugarukira. Kubera iki twabwiwe gukiranuka tukageza kugupfa? Kubera iki Imana idusaba kwihangana kugeza imperuka? Ni ukubera yuko hari abantu bazasanganira Imana batanyuze mu gituro. Bibiliya itugaragariza abantu bazabaho bagakomeza kubaho kugeza igihe impanda y'Imana izavuga, bagasanganira Yesu batanyuze mu rupfu. Abo basabwa gukomeza kwihangana rero, maze uko gukiranuka bihanganye kukabaherekeza, kuko azabageza urya munsi impanda y'Imana izavuga, maze bakaragira ibyasezeranijwe kuko bakiranutse bakihangana. Ndetse tubona yuko hari abantu bazanyura mu rupfu, hari abantu bazapfa bagasinzira maze bagategerereza Imana mu gituro. Gusa abo ngabo nubwo bazaba barapfuye, Bibiliya itwereka yuko bazaba bakiriho, ntabwo bazababanziriza na gatoya guhabwa ibyasezeranijwe, ahubwo Bibiliya irambwira ngo impanda y'Imana izavuga abapfuye bazuka ubutazongera kubora, bazasanga bazaba bakiriho, basanganira umwami wabo mu kirere, izina ry'Imana yacu nirihimbazwe. Abo bantu b'Imana rero barasabwa gukomeza kwihangana kwabo, bagakomeza gukiranuka bakihangana, kuzageza igihe umwuka wanyu muzahera. Atari urupfu nta kindi gihe kigenwe cyo kurangiza kwihangana. Atari impanda y'Imana ivuze, ntabwo rwose ugomba kurekura kwihangana. Imana ikwigishe gukomeza kwihangana. Kandi nasomye isomo ryiza riri muri Luka mu gice cya 21 umurongo wa 19. Ndagira ngo ngukundishe iryo somo riboneka mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka mu gice cyawo cya 21 ku murongo wa 19 haranditse ngo nimwihangana muzakiza ubugingo bwanyu. Ndasaba Imana ishobora byose,
ndesaba imana ibishoboye iduhumuriza bikemera idukomeza bigakunda ibana natwe n'igihe incuti zacu zaturetse ibana natwe n'igihe imiryango yaduhanye igumana natwe n'igihe turi mu bigeragezo biteye ubwoba ngo ikwigishe kumva ijwi ryayo yadusezeraniye umwuka wera uzabana natwe uwo niwe wacecekesha amajwi aduca intege niwe wacecekesha imbaraga zidutwara kwihangana maze ukabasha kumva ijwi rya Yesu igihe ugeragezwa igihe utotezwa igihe upfobejwe igihe abuyobaye bakugoye igihe giteye ubwoba udafite indi mbaraga n'imwe igushoboza kwihangana Imana ikwigishe kumva ijwi ryayo rikubwira bukeya ngo ihangane Imana igushoboze kwihangana twese twigishe kwihangana kugeza kugucungurwa kwacu kugeza kumperuka cyangwa kugeza igihe tuzapfira Imana Data ibidushoboze mbisabye mbyisabira nawe mbigusabira ngo Imana ibiduhere ubuntu mu izina rya Yesu ndagusaba uhombeka amaso kongere tuyaka umugisha Mana yacu turagushimye izina ryawe nirihimbazwe utwigisha imico y'abatahajuru tukiri mu isi ijambo ryawe risuzumye kwihangana kwacu abana bawe bashobora kuba basanze rwose batajya bihangana ariko wadusezeraniye ubufasha abajya ntege nke bakomeze abageragezwa bihanganishe imbere yacu hari ibihe biteye ubwoba by'umubare utigeze kubaho wakarengane k'ubwoko bw'Imana ntabwo twabyinjiramo tutagira kwihangana muri uyu mwanya utwigishe kwihangana mwami Imana yacu turagushimye tuzi yuko ibyo tugusabye ubiduha kandi twizeye yuko ugiye kutwigisha kwihangana zamura kwihangana kwacu kugeze ku rugero rukwiriye kandi kuri urya munsi tuzakubone ngushimiye kutwigishije kwihangana kandi mbigusabye nizeye kubiduhereye ubuntu binyuze mu izina ry'uwaducunguye Yesu Kristo amen
Dusenge Uwiteka Mana ikomeye ngushimiye yuko ukomeje kubana natwe muri ibihe byiza byo gusenga ibihe byo kurushaho gusabana nawe ibihe byo kwitekerezaho ibihe byo kureba ahazaza hiyi si kandi tukitegura kuza kwawe kuri bugufi ndagusabye kugira ngo buri mwana wese wateza amatwi radijwe ry'ibyiringiro ubwo tumaze kwiga iyi ngingo ivuga ibyo kwihangana umuhe kwihangana gukwiriye abantu benshi ntago bakigera kwihangana bitewe nibyo tugenda tunyuramo ariko ndagusabye kugira ngo kuko ubuzima bwa hano kuri isi busaba kwihangana uje duha kwihangana kandi tugutegereze dushikamye uturinde gucika intege kandi turinde n'icyadutandukanya nawe cyari cyo cyose mbisabye nizeye mu izina rya Yesu umucunguzi wacu amen ageze ku musozi Moriya Isaka yafashije ise Aburahamu gutunganya ibisabwa nubwo ari we byari bigendereye uwo wari umwanya w'ijambo ry'Imana kuri radijwi ry'ibyiringiro